Nageni nsozo umugogo chamite muterara n'indagende no kubyara. Nava no kubyara n'ucanze no kumuceyeyera. Uje no kumu? No gucera umwana wabyaye. Eh. Cyakibuka. Inka mu ruzungu ni kawo. Nintama ni sheep. Ni hene ni goat. Nimbwa ni dog. Ni ngurube ni pig. Ni nkoko ni hene. Nimbata ni duck. Namayayi nkoko ni egg. Ni pusi ni cat. Ni samaki ni fish. Namataka makunga ni miriki. Nibyana byinka ni karufu. Nibyimpunu ni pigireti. Nibyinkoko ni chicken. Nibyintama ni ram. Nibyihene ni kidi. Nibyimbwa ni papi. Nipichi ni motosayiko ni sungura ni rabiti nibigori ni meizi nibishimbo ni binizi cyane byose nitaka ni soyiro ninzu ni house ninzuge zinzu ni doa na madesha genzu ni window cyane namasafi ya guteka mibyo ni susi pani ni nyama ni miti namatwi ni yazi namaso ni ayizi numunwa ni mouse ni kirimi ni tanka namaguru ni regi numutwe ni head cyane guca Kishimiye kuba namwe muri kino kiganiro cy'uyu munsi ntago twareka kubatumikira igihe muba mwadutumye dusubiye kwa Maveda ngira ngo n'uscrollinga down urabona ikiganiro cyo twagiranye mbese wabo wishimiye kongera kugendana natwe uyu munsi ntago wabyanga kandi natwe ntago twabyanga ni biza dukorane hamwe turi gamwe uyu munsi ibyishimo n'umunezero turabisangira kandi nahaba ngombwa yuko tugera ahantu bigoranye za dukomeza tugendane gatanu kuri agenzi kako tubaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi turabakunda cyane Mama Veda, igira hino. Niko Veda. Abantu ze kwinganirira hamwe. Niko yakuru. Ni mesa. Uramuzigo ze kusubijemo bigenze bite? Eh? Uramuzigo kusubije mu nzu. Iramyenda yanje. Ni myenda? Eh, ni myenda yanje kumwe ni pantaro ya mupokero hamwe niyo mama nguriraga. Ipantaro ya mupokero? Eh, ngo hamwe ni yimifuka nini. Yo nambaraga ifite face nkayifunga yikanga kugwika nankwira. Ikana gukwira? Eh, mbyambaraga ngiye ku kanisa. Nara nabatijwe bakaza banambira ngo sinze ngenda no mubara. Ngo ni nzoga zanyi cyangiye mu bara. Nkanahita mbireka. Ugahita bireka no gusenga. Aha. Nkahita mbireka guca kugenda mu bara ndi no gusenga. Niyo mpamvu wabiretse? Hanyuma rero ntabwo twakuza narabatijwe cyane. Tamuzi ko nabatijwe ko ndi umuntu w'umukirisitu. Uri umuntu w'umukirisitu? Narabatijwe nintangira nokura nuca nzasoza n'umugore nanje. Na Eric wacu nawe yarashoje nawe nzasohoza. Nanjye ninsoza umugore cyamite muterara n'indagende no kubyara. Nava no kubyara nuca nze no kumuceyeyera. Uje no kumu? No gucera umwana wabyaye. Ubwo kumukera ni ukugira gute? Iyo bavuyeho byari umwana gucanzaga kumukeyeyera. Ubwo ntabwo mbizi ngewe. Tawumva ukuntu duceraga umwana. Duceraga umwana w'umukobwa n'uw'umuhungu. Muvuga ngo iki?
bose yo tubakere bakahita badushigishira ibuye ye kumwe nibi nezuza kandi wabaye umugabo eh tana mukehera guca kandi nabaye numugabo eh niba nde babikora na bagore bintu wacu nayo babikora ibyo gukehera umugore wowe rawa bubaye umugabo ngoce ye ye karame yabyaye karamu mubyayi munonza nagakwi eh Yo turu guce yabaduhaga inkwi n'ibigori guca hamwe n'ibishimbo n'ibirayi n'amakara n'ibigori. Byose bakabiduha. Muka eh ni hatari. Hamwe n'ibitoki bakabiduha n'amakara. Cyakenyizo cyarukacyo mukase. Cyakibuka. Inka mu ruzungu ni kawo. Ni ntamanishipa. Ni hene ni goti. Ni imbwa ni dog. Ni ngurube ni pig. Ni nkoko ni hene. Ni mbata ni duck. N'amayayi nkoko ni egg. Ni pusi ni cat ni samaki ni fish namataka makunga ni miriki ni byana byinka ni karufu ni byimpunu ni pigireti ni byinkoko ni chicken ni byintama ni ram ni byihene ni kid ni byimbwa ni papi ni pichi ni motosayiko ni sungura ni rabbit ni bigori ni maize ni bishimbo ni binizi cyane byose ni taka ni soyiro ni nzu ni house ni nzuge zinzu ni doa na madesha genzu ni window cyane namasafi ya guteka ibyo ni susi pani ni nyama ni miti namatwi ni yazi namaso ni ayizi numunwa ni mouse ni kirimi ni tanka namaguru ni regi numutwe ni head cyane guca numusatsi ni heya numuswa iri ni cicwa ni nkokora ni rebo Namazi nagoni wota cyane. Ambarekera utanyica kabisa. Niko ye? Mama, numiwe igira hino. Ni myumbati ni kasava. Nabyumvise kabisa. Mama umva ufite akazi ko kwiga icyongereza. Njewe. Eh, niba uzakimenya simbi. Nzagishobora uriya. Eh. Nimba nyiri no mazanjane no kumashuri nzo no kwiga. Uze no kwiga ha. Gume kwiga iki cyongereza nze nguma kugifata. Cyose n'ikindi kitaramenya ucyongereho. So mama Veda umeze ute ariko ariko iyo ureba bino bintu wumva umerewe ute mba numva umunezero buriya mba numva n'ijuru nzarijamo hafi nzarijamo kabisa atatayari rero dore ya nzu yawe mana mba numva nabashima si uko ntashobora kubaheka ngo rebo nakubwiraga ejo bundi ngo uyivugire ukiyangira Veda twigarukire wa mama wawe yagiraga isoni kandi dore ryabashe uri gukora ibiki ariko nyende yangira imuntu Eh imyenda ariko se wadutumye ibashe yo kujya ngimbe bazigende Eh nayo nayo batumye Ariko rwashizeho iki Ibati Ore yikure bikubira bote ariko Reba ni bati mwasizeho Sasa noneho handurya maharava Tabwo hava Eh ameze neza noneho Hameze neza ni hazima Ni hazima buno none ushira aka matera haragenda neza Ni nshiraho ino matera nini nini nkayikwiraho mama nashaka ni senaze no kungwira hamwe n'igitanda nteko njyagwira imahasi Nteko njyagwira imahasi n'imyenda yangi kaziraho bayo kuza nambaranza kukanisa Ambo akazi karabonetse Ngomba kugura igitanda kugira ngo atazongera guhira imahasi None ishiringi nzazikura he Ambaye Wowe kandi rero arabivuga warangizwe aba ndi bari Yesu Zeda nyizi gendaga mu cyo cyo nazo nzimenya Garibald ni modoka ijana gumushenye n'amawica na yari rora Eh tapai ni byinshi cyane baba ndi bari Yesu aba ndi bagenzi baba batoya Aha mushira hano imbere mushira hano imbere ya matera Eh na wa wundi yaje Eh sasa we harya unaitwa nani Jina yako nani Boti. Eh? Boti. Gamba Joseph. Sema sana. Sema Joseph. Bef. Ah, sema yule yengine. Joseph. Bobo. Boboti. Boboti yari kuye. Acha achiriri. Sema Joseph. No. Bef. Brete Veda. Mama. Eh, hari yawe bakwita nde? Esther Maombi. Esther Maombi. Sasa ro uyu munsi tuje kubasura nanone, sivyo? Uranyibuka ari Imani baho mugisha nuko ariko udakubaza ugatinda gusubiza asoje kudusura nuko eh nawe noki Imani go mugisha nawe sa Imani go mugisha Samu ehe uriya yitwa nde uriya we ni Samu na urane noki na unone jamari ariko ufata amazina vuba vuba kubera iki nini eh amazina gose ndagafataga gabantu bino nkambi wose ngahita ambaye
Niatari kweli. Niba ni hene byose nkagufata fata mama ningurube namabase namasahani. Eh, nuko mama, uyu munsi ugarutse kugusura, nako ushaka gufata umwanya muremure. Tuvuga amagambo menshi, icyo dushaka nuko guteka tukarya ni twongera kwishwa n'inzara. Nukuri. Ngira ngo uri kubireba. Ngiye guteka pe. Tuje guteka. Ariko ndi kureba ari byari icyungu. Ariko ndatetse. Sinamenye byari birimo ibikingo tubashe gufungura mbere yuko dukora ibindi byose. Eh tugiye kumanza turye biriya ntetse. Eh hari bigize ko nyine mfite amatsiko. Bitetsemo ibigori mungure. Ariko buri munsi murya imungure. None twa. Buri munsi tujya imungure. Eh. Amenyo yawe ntazakuka kweri? Ntabwo azakuka. Manwa kubera ko twazibonye ku. Eh. Uyu munsi reka tubanze twigirire twicarire gatoya. Sana kara gatebe kwanza. Ngo jamari kwitonda. Hamwe na Enoch. Eh. Ndabizi no muri video cyagenda kurebye muvugana na mama na Karen. Nawe. Eh, hamwe na Yosefu. Reka rero umwana wabaye meguca n'u. Ngiye kugutungura uyu munsi. Ngiye kugutungura uyu munsi kabisa. Ngutungura se nakantu keza? Eh. Usibye iyi materi uri kureba ugiye kujana mu nzu, sibyo? Ukajura mukaja muraryama. Eh, turaryamaho na Karen. Na Karen siko? Yosefu akarara na mama. Akarara na mama? Bafite materasugo? Mama afite materara guziya yiraraga. Oya turamuhereza inshyashya wowe uraryama kuri iriya siko? Inde. Ira matera Anton ureka ikaye nuiraraho. Eh. Njewe ndare kuri ino ya gashashi. Ya gashashi? Kubera iki wikunda? Ino matera nini guca numvaga nyikundure ka iyo ndaraho. Eh. Nda nyizi no muruzungu nayo ni maturesi. Ah pa yawe. Ni matera ni maturesi. Ni maturesi. Okay. Ubwo rero iyi matera reka tube tuyiryamishije hanga siko. Ariko eh reka nsaba umunyamakuru wangeze hano sibyo? Eh. Adi wavuza ngo ukunda niri kurya igitoki. Eh. Wakibonye? Nakibonye. Mama wabonye igitoki? Ariko mani baho umugisha kwe. Mani baho umugisha kwe. Iki gitoki nicyo munzaniye. Iki gitoki ni cyawe. Ubu nanje ndarya iki gitoki. Nuno cyagarande zikijyanye. Eh ariko mana icubahiro ni cyawe wa mana we. Oh, Imana ihabwe icubahiro. Nukuri rwose. Icubahiro ni cyawe. Ariko hano harimo umuceri nawo. Eh? Umuceri ni uwawe. Ubu tujya kujya turarya umuceri. Ubu umuceri ni urwanje. Eh, wabonye n'undi muceri. Mana kweli mana uhabwa icyubahiro mana mana wakoze hano harimo aya ni amavuta mana ibaho umugi ubu rero turashaka mana yarakoze kubarinda nukuri pe mana inabaho umugisha nukuri pe ariko hano hari ibirayi kubera tuderuka kurya ifiriti turateka ifiriti n'amavuta hano duteke tujya ifiriti siko bimeze yewe sasa mari kwitonda munankundaga muzemo guma kuza iwacu murabashuti banje imigaba yo gukenyeza mpano yuko nayo muyinzanira iki gitoki rero iki gitoki nacyo uraza kugiterwa n'uwo ufite imbaraga urashijana mu nzu banzureke gatoya banzureke tukegeze hina sibyo eh sasa rero siko hano tujiye uri uko nacheza? Unafurahi? Ehe, ni hatari kweli. Sasa rero mbere yuko tugira twegwe turarya tukamera neza ariko tuzaje no gusenga. Veda? Eh? Kwanza one by one. Ngoje. Ave ave. Uzi ikintu tugiye gukora? Veda? Uragenda mu nzu umva urabandura sibyo? Eh, reba hariho ni machine. Hariho ni machine sibyo? Wabonye ya pantaro yawe watubwiye? Eh. Umva urashiraho n'umukaba wawubonye? Eh. Nawe mwawuzanye. Eh. Ukureba na kano atana hata. Eh. Ariko mwese mwari baho umugisha. Eh na uko napiga bigeregere. Bamfate ni nkweta ariko. Eh na mwese bisi na ngo ntamugazanye. Mhm. Ndarakwira. Ariko mwari. Eh bongo! Suseme suseme. Sema chanti. Kamata na we. Yeah. Eh, unafurahi? Unafurahi? Ndio, asante. Unaona nyingine? Eh, tabandura yeye. Mama mikira minini yose cyane nze nyambara. Nayo ndi kwishaka nubwe gume. Hanyuma se tuna turato rero usara dushira amatoze kweri wozi no zaho kweri
Aha, kamata na biatu. Siko? Boss, unaona kaatu ka bien. Wewe sema niko bosi. Sema niko bosi. Boss. Aha. Basi bicha. Unafanya pata yo. Ngoja tuone kama tupata na nyingine kwa kumwenee. Aka kanaenea nani kweli? Kweli? Bwana wewe. Aka ni kauli. Ehe. Ule katanao ule mtoto. Nakaa. Lakini turashaka bino bintu mubikure musiko. Aha, kaza kupira nako. Wewe uzambari siko? Akana aja witwa nde? Esther Maombi. Buretse. Nago turaga Esther Maombi. Eh, kana kwenee ama? Warutangiye kwiheba? Katwari. Sibyo? Kari na kakere. Aha. Ni muzagaruke cyane. Mama, buno urareba, urebe akarene. Uragenda ureba utugenda tubakwira sibyo ubambike neza. Siko bimeze? Eh. Amasogi se kwambarira mu nkweto ngiye gusenga. Eh. Eh, niwe muzayanzanira. Ariko banza ugende ubandure turebe. Siko bimeze? Ana wanje nana kubwiye ngo woga umubireba n'umusatsi warunze mitaka. Banza zana. Mama yavuze banze woge siko? Eh. Mbambanze nakara umubire guca nambare noze n'umubire. Mana ubu ndakomeye kubera yuko imvura yagwaga hatangira nkarira havuga ngo mana uranzi ntanga ntabwo nzi agahinda kakanyice dekare ka imana yatumye abantu bayo aziza raho ngaravuga ati ntago bishoboka erikire na aravuga ati reka nze mbatume abanyamakuru ba Kings Way none imvura haza witwagira safari nyira safari nawe uramuzi oya ntabwo nta numwe wowe ugomba kubakwereka kuri televiziyo bora barimo barakumva ingo baradutuma bati muze tumbaze tuze tukurebe nta numwe wondi kumva mu wonzi sawa tuzabakwereka ubutaha ariko imana ibaho umugisha ariko mana uzabongera imyaka nk'iyo wongeze kiya imana izabahe kurama bazahangare be kuzapfa bazahoreho kandi imana ijike muri ibibazo byabo ntizabibagirwe ku bintu bankore kunkura mu mvura nari ngiye gupfa imvura yagwa nijoro nkahangayika nkahaguruka nkicara nkarira nkavuga ngo mana kwera imana uranzi nkarira bugaca nkasohoka abantu bakabona ndi kugenda havuga ngiyendaganya naba nihaye Rwanda habigira ibanga ariko chimye imana yuko rwose imana yanyumvishije ikintu nariraga iryo joro nariraga imana yarabirebaga chimye imana yuko yakoresheje abantu bayo mana ikintu mbasabiye imana izabahe kuhangara baza imana mbese imana izabaramishe nkuko yaramishe Ezekiya yarageze igihe cyo gupfa Imani mwongera imyaka 15 yo kubaho. Nabibongera imyaka yo kubaho. Bombo. Kandi ntibakagira ibibazo Imani ijike muri ibibazo byabo. Kandi barabyumva nuko. Imani ijibarengera mu bintu byose bagomba guhura nabyo kuko turi mwisi isi yo turimo ni ibibazo ariko nubwo ari ibibazo imana ntikabatererane ijibagera vuba ibikemure. Rwose mbasabiye umugisha. Mbasabiye amahoro n'umutekano. Ubu ntiyakara no byibuza hari utuntu tugiye gupungukaho ku bibazo wari ufite kandi uri kubona yuko Imana izagenda ikemura n'ibindi gake gake. Imana ihabwa icubahiro. Nukuri mukomeze mwemere hano mutuje mutekanye. Mana ubu ndi kumva ntuje kubera imvura iri kugwa. Veda. Eh. Subiramo. Hari amazina y'abantu ugiye gusubiramo. Urasubiramo ngo Eric Erikil. Eh. Subiramo. Eric Erikin. Eh Erikil. Erikire uzi gusubiramo sibyo ari muri America ari muri America musuhuze rero Erikire aha mugira ngo imani guhumugisha imani guhumugisha amina hanyuma rasuzana nyira safari gute ni muka safari mugira nawe ati imani guhe nawe tu imani guhumugisha cyane Imani na guhumugisha. Eh hanyuma se umva harundi Aziza na wari muri America sibwo? Eh harundi wibita Aziza na wari muri America. Nabyo rabisubiramo suri gasuko. Na wari ari Imani wiki?
umugisha siko hanyuma rero akazana mama Anuarite guturuka Norvège n'abandi benshi sibyo baba badukurikiye bagenda bashiraho like share and subscribe bavuga like share and subscribe byo byo birakunaniye umva kufata ngaho birakunaniye pe narinjye kugweraza n'agashimwe none birakunaniye Like Chela is with line. Okay. On your way, give you a natural man. I'm a natural man. Mean as Naskia. Sasana Vangina Vitaqua Badai. Sibio Uburero to a bandu, Yesico, to Garuka, to the wounded Konya Kubandu, Rimana Nibikunda. And you must see the nominees of Virangi. Mukonja Kubanda, Makonja Kubandu. Mukazamunza ni imyenda nyinshi cyane imyenda mukanza nawo ni baga yo kubikama imyenda cyane hanyuma tujye guteka igitoki turye hanyuma nitubanye guteka n'umuceri nibirayi bifiriti nitubanye twiryamire kuri matera dusure zambe bazigende ibagirwa madeni ndabizi uno inoki nomwe abadiadoni yo muzanaga yamaye nabura muzi sasa rero nari ngendaga makumano ya mimi yembe wari Uramuka de w'inzobe akazara atubwira ngo tute kugendamo unyuraga hanagiye kubagara ibishimbo sasa rero twe dufite imbaraga tugiye gufasha mama gushyira bino biryo mu nzu siko bimeze hanyuma ubundi dukura ibyo dute ku uyu munsi ibintu tuzabirya iki ejo ubundi gutyo sibyo na mpaka siko bimeze se nta nzara nta nyota siko bimeze sasa rero ndiga tujye rushimira abanyamakuru n'abandi bose ba officials abadukurikiye kuri Kings Way TV tubabwira ngo Imana ibamugisha tuzasubira ubutaha siko bimeze ngiye kubasengera umugisha urabasengera ngaho ntago twatandukana n'abasengeye umugisha ntamagaye Imana ngo ibyumve yuko abo yatumye bangezeho nukuri pe ariko ahantu hose twaba turinda Imana iratwumva sibyo venda tugiye gusenga ngo dusabire umugisha abantu bagize gute badufashe ngiye kubasabira umugisha kubera yuko ngwino hano umva ngo tugiye gusabira umugisha abantu siko bimeze ngiye kubasabira umugisha mbwira Imana yuko abo yatumye bangezeho aha nukuri pe kuko ntabasabiye umugisha ngo nyibwire nayo ko bageze hano burya naba mbaye intashima ubwo rongiye guhamagara Imana nyibwire yuko abo yatumye bangezeho ubwo rero tugiye guca bugufi duha Imana yacu icyubahiro turagushimye Mwami Yesu turaguhimbaje isaha nkushimiye Mwami wanje iminsi mibi nanyuzemo nongeye kugushimira n'uyu munsi ngezeho uhabwa icyubahiro ndagushimye papa uri mu gihugu cyo mu ijuru ndagushimye yuko Mwami Imana yacu usoresheje Mwami wanje isezerano wansezeranije ukaba urisoresheje kwiyubahisha kwawe wiyubahishe kuri uyu musozi wa Cebitaka n'ukuri warandinze mu minsi yose nanyuzemo ariko Mwami wanje nkushimiye yuko utanyibagiwe ushimiye abagaragu wawe n'abashakazi bawe wakoresheje nk'ibikoresho byawe data ni ukuri mu byo wabahaye bagakoramo nabo bakagira abo baha iyi saha Yesu wanje ni ukuri ndagushimye ngo uhabwe icyubahiro kandi nongeye kubasabira umugisha gwagundi wahaye Sara na Ibrahimu gwahaye Yakobo na Isaka reka gubagendeho umugisha gwo kuzakubona amaso ku maso nibwo mbashije kubasabira gwa mbere mbasabiye iherezo ryiza mbasabiye kuzakubona amaso ku maso mbasabiye umugisha gwo mu rubyaro no mu bitungwa no mu byo bagerageza gukora byose reka ibyo bakoze byose bibe by'umugisha data mu ngendo bagendamo reka ubahe umugisha nsabiye aba bakozi bawe data n'ukuri umurimo wose bakora nta muntu wakora umurimo gutavuye kuri wowe mugisha wose abantu bakora umurimo bakora guba guvuye kuri wowe niyo mpamvu nsabiye n'abagaragu bawe n'ukuri batumwe bakemera bagatumika reka ubahereze umugisha reka urinde intambwe zabo gusitara barinde mu magena no mu magaruka reka ujubana nabo muri byose reka Yesu wanje dore baracara abasore reka uzabubakire ingo zitari gutengesebwa n'umwanzi Satani mu izina rya Yesu mpagaritse umunyanzi gwa Satani wakwimbaza mu mago yabo mpagaritse imyuka mibi yose ya rwivanga yakwivanga mu byabo mu izina rya Yesu ndayicecekesheje abo bazimu n'abadayimoni ndabirukanye mu izina rya Yesu Kristo mbasabiye n'ukuri Yesu wanje ubudahangarwa
reka uzabane nabo mu ngendo uzabane nabo mu masomo wabasomesheje yisaha reka uje ubaha ubwenge ubungura ubwenge mu byo bari gukora reka ubaha imbaraga zo gukora ibyo bakora babikorana umwete n'umurava babikore babikunze kandi bafite n'umutima w'urukundo mana uyu mutima wafite w'urukundo ntuzagabanyukeho uzahoreho iteka ryose reka ubane nawe Yesu wanje uzabarinde mu busore bwabo kugeza ubwo bazagera mu busaza n'ukuri mwami Yesu kandi mwami wanje uzabarinde ibigeragezo byo muri isi dore Satani yarahagurutse Satani ahaguruka kuyobya abantu ariko mwami wanje inzira z'ubuyobe ntuzazi ntibazazinyuremo ahubwo uzabanyuze mu nzira nziza yayindi Yesu wanje yayindi nziza izatugeza mu bwami bwawe n'ukuri mwami wanje mbasabiye umugisha mbasabiye mwami wanje kuzakubona mbasabiye Yesu wanje ineza n'urukundo bihore muri bo kandi bisakare mu mitima yabo bisakare no mu miryango yabo Yesu Kristo ibyo bakoze uyu munsi wa none reka bitazibagiranwa ubyandike ubyandikisha ikaramu y'icyuma itazatsibangana kandi bihore byibukwa mu maso hawe n'ukuri uje wibuka ibyo bakoze uje wibuka nk'uko wibukije mwami n'ukuri mu gihe cya Hamani ashaka kwica Morodokayi umwami arabura amahoro araradasinziriye ku bwa Morodokayi azana igitabo cy'urwibutso ahamagara abacurabwenge aragisoma asanga Morodokayi hari icyiza yakoze maze n'ukuri ubwo Hamani yari yasongoye urubambo rwo kumubambaho maze cya gitabo cy'urwibutso kimwibutsa ibyo yakoze byiza gituma hekwa ku farashi none isaha nanje nsabiye abagaragowe n'abajakazi bawe bakoze iki gikorwa bose icyarimwe muri rusange bose ndabasabiye ntarobanuye n'umwe kugira ngo mana Yesu wanje maze uyu munsi wa none wandikwe ntuzibagiranwe nibaza baba bageze mu bibazo icyo gitabo kije cyukurwa cyongere kiramburwe byibukwe mu maso hawe kugira ngo barengerwe n'ibyo bakoze uyu munsi wa none mana reka abagaragu bawe ubane nabo kandi ugendane nabo niba batashe utahane nabo mu mago yabo basanga umugisha basange karibu na karame data ujubarinda ubarinda abagome n'abagambanyi ujubarinda abarozi n'abarogesha ujubarinda abanzi n'abangirane mu izina rya Yesu Kristo uhagarika imigambi yose mibi ya Satani inama za Satani zisenyagure ibyabahiga byose ubihige ibibasamiye bibumba iminwa mu izina rya Yesu Kristo ujubana nabo mu magena no mu magaruka ubarinde uko bukene uko bwije byose mbisabye nizeye yuko data papa yuri mu gihugu cyo mu ijuru wamaze kubyumva kandi ukaba ubyakiye ibyo nkubwiye reka ubyakire njye w'umujakazi wawe namanjiye kugushima yuko mwami Yesu ungiriye neza ukaba unkijije imvura ukaba umpaye n'ibyo kurya unkijije inzara uhabwa icyubahiro ndagushimye mana ndagushimye papaye icyubahiro ndakikugaruriye n'ukuri akira icyubahiro cyawe kuko ntawe muzagisangira izina ryawe nirishimwe kandi rihimbazwe mu isi hose reka buri wese agenda kwamamaza kuko uri umugiraneza reka abantu batuye kuri uyu musozi mwami babone ubwiza bwawe babone urukundo rwawe babone imbabazi utugirira kubwanje nk'umwana w'umuntu nari narihebye ariko iyi saha nongeye kugarukamo imbaraga kuko ndi kumwe nawe ushimwe kandi uhabwa icyubahiro Yesu wanje rekubane nanje n'urubyaro rwanje rekuturinde ndagushimye kubwa ibyiza byose unkoreye mana wampaye abana wampaye ibyo kurya wampaye inzu ibyo byose ndabigushimiye uhabwa icyubahiro mana shirwa hejuru kuko uri umugiraneza izina ryawe nirihimbazwe ndagushimye rero kubwa abagaragu bawe reka mwami Yesu nibaje kugenda intambwe yo kubanza ibiyawe ya kabiri biyabo ujuba rindi mitego n'imitambikiro ya Satani kuko dore Satani aratwasamiye isaha yose abaduhiga isaha yose abatubuza amahoro kugira ngo tutagera ku ntego yo kuzakubona maso ku maso ariko nkomeje guheza abo badayimoni batubuza amahoro batubuza ibyiringiro bagatuma tutiringira yuko tuzagera iwawe mu gihugu cyo mu ijuru iyo myuka mibi yose ndayicashe kugira ngo mana utwambike ibyiringiro marayika w'ibyiringiro tube hafi marayika w'ibyiringiro tuje tugendana nawe turarane nawe kugira ngo tutazanambuka maze n'ukuri tukazanyura muri ya nzira ya gihonomo mu izina rya Yesu turayamaganye reka mwami Yesu reka isa yose reka tuhore duhanze amaso muri cya gihugu cyawe cy'isezerano wadusezeranije cy'amata n'ubuki cya kindi wasezeranije abakurambere bacu reka natwe tugitegereze kandi twihanganye n'ukuri Yesu wanje nkweretse n'abandi bafite ibibazo nk'ibyo nari mfite kugira ngo nabo Yesu wanje nabo n'ukuri
unyibuke nkuko wanyibutse maze nawe ubagirire neza nkuko ngiriye neza uhereye umunsi wa none ukoze imirimo n'ibitangaza amahanga yose agiye gutangara ku bwanje nk'umwana w'umuntu mu buzima narindimo n'imibereho narindimo shimwe kandi ushirwe hejuru kuko mwami wanje ukemuye ikibazo narifite habwe icubahiro ku bw'abagaragu bageze hano muri uyu mwanya habwe icubahiro ku bw'abagaragu banyitayeho bakansura bakandeberera mana baho umugisha bagirire neza bambika imbaraga zo gukora umurimo wawe nibakabura akazi nibakabura ico kurya nibakifuze nibagasonze imisi yose babane nawe imisi yose yo kubaho kwabo ujubana nabo kandi ujubaho ubwenge ku mirimo bari gukora ujubagirira neza kugira ngo izina ryawe rishirwe hejuru data ndagusenze nsenze nizeye yuko ibyo nkubwiye byose ubyumvishije ntawo nagutota nkugutegeka ahubwo byose reka bibuka ushaka nuko ushima habwawe Yesu Kristo wabambwe ku musaraba amen.